Ndabasuje mwese amahoro y'Imana abe muri mwe kandi Imana ikomeze ibagire neza ku mugambi wayo ku buzima bwawe ko uri w'igiciro kandi Imana igusobanukiwe ikuzi neza akaba ari Imana y'umugambi mwiza kuri wowe yakuremye ndetse ikumenya utaraba n'urusoro mu nda y'ababyeyi bawe. Ni Imana y'icyubahiro y'urukundo. Imana rero tubabwira ni Imana Jehova, ni Imana Uwiteka, Imana Nyiringabo. Biciye rero mu nshuro 12 cyangwa se isabukuru y'imyaka 12 y'igiterane dufite kidasanzwe muri Miracle Pool Church Karabiro kivuga ngo hari Imana ihindura amateka. Uyu mwaka rero n'umwaka wo ku nshuro 12 ni igiterane tubona cyagiye kibonekamo imbaraga zidasanzwe z'Imana mu buryo bwinshi mu bakristo ndetse n'inshuti z'itorero. Tubona ko Imana yagiye ikora ibintu bidasanzwe mu buryo bw'umwuka. Tubona ko abantu bamenye imihamagaro yabo, bamenye Imana, basobanukirwa ubwiza bw'Imana n'icyubahiro cyayo. Tubona ndetse n'abantu baragiye binjira mu mihamagaro yabo uko bagiye batozwa no kwigishwa bakura mu buryo bw'umwuka. Ibyo turabishimira Imana. Hanyuma kandi no mu buryo bw'umubiri tubona yuko mu buryo bw'umubiri bashoboye gusobanukirwa icyerekezo cy'imibereho y'ubuzima bwabo. Imana ibagira neza, Imana ibaha amahoro, babasha kuva mu buzima budasobanutse binjira mu buzima bufite icyerekezo babigizemo uruhare n'inama bagiye bakura ku bashumba babo aho amatorero ya Miracle Pool Church ari ku isi yose. Turashima Imana rero ko Imana ikomeje kuduteza intambwe. Rero ibi byose byakoretse muri imyaka 11 yose yarangiye byagiye bikoreka mu buryo navuga uburyo bwa mbere bwari uburyo bw'ijambo ry'Imana rihugura ndetse rikigisha umwana w'umuntu akabicyaremwe gishya kandi kizima gikwiriye. Uburyo bwa kabiri bwari uburyo bwagiye bugaragara mu buryo bw'amasengesho, abantu bagasenga bagasobanukirwa imbaraga z'Imana no kumenya Imana. Aho ngaho tuhatinzeho gatoya tubona ko bamwe bagiye bakira indwara zikomeye zidashobora gukirwa kwa muganga, batabarirwa mu mbaraga z'uburyo bwose ku buryo tubona ibitangaza by'Imana byagiye bikoreka mu buryo budasanzwe. Ikindi cya gatatu tubona yuko biciye mu mbaraga z'ubuhanuzi ndetse n'ibikorwa by'ubuhanuzi ubuzima bwa benshi bwahindutse. Ndagugura rero kuri inshuro 12 muri mwaka wa 12 w'iki giterane hari Imana ihindura amateka. Ni Imana itivuguruza, ni Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe, igiye guhindura amateka yawe. Ndagugurira kuyabamo aya materaniro y'iki giterane. Hari Imana ihindura amateka, hari byinshi twiteze, hari imigambi idasanzwe ku Mana. Tuzakorera mu cyaneso cyo muri Yeremiya igice cya 31 umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 5 kitweretse yuko Uwiteka uko yadukunze urukundo ruhoraho nicyo gituma aje kongera kutugarukaho kugira ngo atwubake, tube twubakitse muri wa mugambi w'Imana, twubakike neza kugira ngo duhinduke igisubizo cy'ubuzima bwacu, igisubizo cy'itorero n'igisubizo cy'igihugu. Kandi Imana imaze kukubaka, Imana izaguha umugisha. Muri cyo cyane tubwira ngo tuzongera gutera inzabibu i Samariya. Samariya wari umujyi cyangwa se agace karimo ubuhinzi bukomeye cyane bw'imizabibu ndetse n'ibindi byose Abisirayeli bajyaga bagira igihe cyo kujya gusarura. Rero turashima Imana kuri iki giterane. Hari Imana ihindura amateka. Imana ije guhindura amateka muvandimwe mukundwa, kuko Imana igufite umugambi udasanzwe. Imana iwa mugisha. Mwari kumwe na Munyakazi Raymond Patrick muri Miracle Pool Church Ikarabiro, nkaba ndi umuyobozi mukuru kandi n'umuvugizi w'itorero. Shalom, shalom.